Ngo umuntu asambane nabo. Ahaha. Akabyero urasa kuvuga ngo dusambane. Ngo nengere icyo mumarira, ngo nengere icyo mumarira. Nahuraga nawe n'iryo jambo niko yarimbwiraga. Ubwo rero nkavuga ku mutima wanjye nti n'ubundi ni njyewe ugomba kwirinda. Ntimweruriye n'ubundi ntiyarangiza gukora ibyo atekereza. Nkamwirengagiza. Kandi akabikora afite n'umugore. Akabikora afite yubatse n'urugo. Ubwo se wakibwira ngo ubwo umuntu aba agukunze hajya. Ese aba yaragiye gushaka wa wundi atakureba, niba yaragukunze kuki atari wowe yaje kureba. Ibyo ngibyo urabimubwira se? Mbyibazaho ku mutima wanjye ntacyo mubwira. Yes, umaze kubona rero ni Gloriosa wamenyekanye nka Gogo, akaba ari umuhanzikazi wamenyerewe cyane mu ndirimbo zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana, dore yuko ari umuhanzi uzamutse mu gihe gitoya gishize, ariko indirimbo zose yaririmbye zikaba zarakunzwe n'abatari bakeya hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, dore yuko n'indirimbo yaririmbye mu minsi yashize yaje kwifashishwa n'umunyafurika y'Epfo umenyerewe mu kuvanga imiziki, ndetse iyi ndirimbo akaza kuyifashisha akayishyiramo piano n'ibindi bikoresho by'umuziki, akayishyira ku mbuga nkoranyambaga ze ikaza gukundwa n'abatari bakeya. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo uyu muhanzikazi arazwi hano mu Rwanda, akaba azwi ndetse no ku isi yose, dore yuko uwo muhanzi uvanga imiziki wo muri Afurika y'Epfo akurikirwa n'abarenga miliyoni 3 ku rubuga rwe rwa YouTube, akaba rero iyi ndirimbo ye iri ku rubuga rwe rwa YouTube, akaba akomeje kwamamara cyane uyu Gloriosa ari we Gogo, ndetse nanone wareba umwihariko we mu kuririmba n'ukuntu aba aganira atebya abantu bakarushaho kubimukundira cyane, bakavuga bati mu by'ukuri afite impano, ndetse kandi bakishimira ukuntu afite agakiza, akaba ari umuntu usenga ndetse cyane, ariko nanone kuba asenga, kuba aririmba ntibimubuza guhura n'ibigeragezo nk'abandi bakobwa bose, dore yuko nawe nk'uko abyivugira akomeje kugenda acika imitego y'abagabo bagenda barushaho kumusaba ngo baryamane cyangwa se ngo bakore ishimishamubiri, nawe akagenda arushaho gucika iyo mitego. Ubundi mu by'ukuri iyo umuntu amaze kwamamara, amaze kugira icyo ageraho, ntabwo abura abantu baza bamwegera. Rero n'uyu muhanzikazi Gloriosa Gogo nawe akomeje kwegerwa n'abagabo batari bakeya, nk'uko nawe agenda abitangaza, basaba yuko baryamana, ariko nanone akaba ari nta rukundo rurimo. Rimwe na rimwe nawe agatangaza yuko abo bagabo baba bamukurikiyeho amafaranga, dore yuko ibihangano bye nabyo bikomeje kumwinjiriza agatubutse, nawe akaba atangiye gufata ku mafaranga, akaba ari nabyo rero bikomeje kumukururaho abantu batari bakeya bashaka kuba wenda banamurya ayo mafaranga, ariko nanone nawe akomeza kuvuga yuko akomeje amasengesho kwiragiza Imana kugira ngo imutsindire ibyo bigeragezo. Rero hano uri ni kuri Magic Media Rwanda, aho twiyemeje kukugezaho amakuru abavugwa hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, amakuru amwe uba utaruzi yagiye agirwa ibanga, tukayacukumbura, tukayinjiramo, tukayakuzanira ndetse tukayakugerezaho ku gihe. Mu by'ukuri niyo mpamvu rero tukwibutsa ngo niba ushaka kujya wiyumvira amakuru meza tunyuza kuri uyu muyoboro Magic Media Rwanda, nawe ukayabona mu ba mbere bitakugoye, nagusaba ngo ukore subscribe kugira ngo mu by'ukuri amakuru yose tunyuza kuri uyu muyoboro uzajye uyabona, uyabonere ku gihe. Rero rimwe na rimwe hari ya makuru uba utaruzi, ya makuru aba yaragizwe ibanga, twebwe tukaba tubasha kuyacukumbura tukayakuzanira, ukayamenya kandi ukayamenyera ku gihe. Reka rero ngushimire yuko twabanye muri iyi nkuru twari turi kukugezaho yavugaga kuri uyu muhanzikazi Gloriosa Gogo, mubwira yuko amakuru tugenda tubagezaho ari akagaruka, buri munsi tuba tugomba kubagezaho amakuru ari kuvugwa mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Reka nkubwire rero ngo reka dusubire mu makuru turaza kuba tubagezaho mu kanya kari buze, ibe n'amakuru yacu agenda ahora agaruka igihe ndetse n'ibihe. Reka nkubwire ngo cawu cawu, kandi nkwifuriza umugisha n'amahirwe mu byo urakora uyu munsi. Bye bye.